Ariko nk'aka karagi aya masaha kaba kari he? Kujyana gahunda n'utuntu tw'uturaya tutari nk'ubu ngubu kaba kari aya masaha koko. Kunda gategereza amasaha, ubu kari kwitera maquillage n'ubuki, buretse nikazana agasome. Niko wanshege, uno ukuntu ubuze wigendesha wikaraga mu muhanda n'utubuno, reba ukuntu uba wanindisha. Ariko wiryagaguye mada. Inna lillahi. Abamama turi i Kigali, ndakubona. Umva nkubwire, mama Kamana, jya umbabarira ntukansembure, kuko reba ukuntu tuba dufitanye gahunda saa 8, saa sangahe? Saa 8, reba amasaha uzi. Ariko mama Bizu, wabonaga ndi buze muri uno muhanda nk'utambukamo wa Kigali, nafite utuntu bita karungo bebe, nafite akarungo stone ku ma Ariko pati, ntureba ubu nunshaka kandi uranshaka. Ushaka we ngo ushaka wa gicucu we ngo usabe passe, nurangiza uhita uyibwira ngo nguhaye passe. Hanyuma se, buretse gatoya, hanyuma uriya mukobwa iyo namubwira uwo uriwe nari kubona amafaranga? Nose byari ngombwa? Byari ngombwa nyine, nari gutahira iki? Ndakubwiye nti wowe umukobwa njye hari nawe hari ibintu dushaka gupanga, urangije uramubwira ngo ngiye nguhaye umukobwa, nawe uca inyuma uramimubwira ngo nguhaye umuhungu agiye kuzangana. Nese ariko buretse, ntabwo bizi ko ndi umukomisiyoneri? Abakomisiyoneri ni uko dukora, no muri experience ibyo bintu birimo. Komisiyoneri w'abakobwa bawe? Ariko se man, waretse kumbabaza man, kandi njyewe nimwishyura ndagukubita, ndakumugaza, ndakumugaza. Mugaza, mugaza. Okay, ntabyo nakora. Umva nkusomere neza, ubanza ubyumva ubikuruguture. Abagabo bose beza ni abanjye, wakisiga ikirungo utakisiga, sepa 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 Kaninyemo, umva temamo mada. N'uyu nguyu ni Kuva we. ryari wowe abagabo bose bari mu abasore beza muri Kigali barabizi ko mama Kamanayo ndi akadamu keza, ndi uwa mbere, nkibanza nkanikurikira kugira ngo Mama Kamana, gereka nkubwize ukuri, mu bintu uzajya uvuga ubushege n'ubutiku, ujye wihangana umbabarire, njye ntumbangamire ngo unzamukane, kuko ubu ngubu njye nagusokoza nkagusokoza, reka ukuntu ubanindije. Ariko ko numva batangiye kubigira intambara tutaragira niyo tujya, reba nawe nakugize umudamu, rega uribyatagura, urimyongagura, urishwanyaguza, uyobewe kuri ikigabo wowe. Ndamaze kuba ndi umugabo, ariko ujye umenya ko ibintu tuba tugiyemo ni iby'abagore. Vuga neza nk'umugabo, turabimenya n'uri tugezeyo. Ahubwo ikintu ashaka kubaza, ibyo bintu byacu bimeze neza nk'uko twabipanze? Ntabwo byamera neza utarakurikiza amabwiriza n'amategeko. Icya mbere, nta mugore mwiza utinda kuza. None nkaho uza n'amaguru utajya n'akamodoka, utinda ute? Hanyuma reka nkubwize ukuri, uriya mukobwa ni inshuti yanjye, sibyo? Ni inshuti yanjye. Noneho reba, iyo nceceka amubwira ngo ngiye kuguhuza n'umwana mwiza, mubizi ko akambere kamaraho iminota 50. Kandi iki kibazo nusanga ni ngombwa ngo uzubivugire aha ngaha? Oye, okay. Umuhungu muzima urambwiye ngo umaye umukobwa, ngiye muri farumasi dore ngo ndagura ibinini. Kumva waguze n'ikinini, ntuhise urumva ntarabaye intwari kubimubwira? None se ko nanywa ibyo binini byose namara kubimiriza ukuntu yimeze, wa gicucu we, yaragiye irankomera nimera nk'ipoto Nyine wumva. Iki urimo urarira, urimo urarira. Uzi ko mbabaje man. Mbaza ngo byagenze bite? Uzi ko naraye muri firigo kugira ngo byorohe, wa gicucu, garuka hano. Umva, niwongera kunkubita ndakwishyura, ndakwishyura, ndakwishyura. Urukundusha umujinya, urukundusha umujinya. Nawe ukurusha se? Umva utuntu urimo urankubita, urumva utwo tuntu urimo urankubita? Umva nawe utu tuntu urimo urankubita, wa gicucu. Fati, okay, ntacyo, kimwe kimwe, kimwe kimwe. Cyaze sto man, biriya ntabwo Kimwe ari ububwa. kimwe. Biriya ni ububwa. Ni ubugabo. Ni ububwa. Mbese reka nkubwire, uriya mukobwa ko twari inshuti, iyo nakubiswe arampamagara akambwira ati hari ikigabo twahuye kinkubita dukeya, fata bibiri ujye kurya, we wabima? None se kuki nyina wamunteje? Naramuguteje kugira ngo mbone amafaranga. Umukobwa muzima ndamuhamagaye, umuhungu. Ubu ugiye kunywa ibinini. Halo? Karenzeho, karenzeho. Ibinini? Nta binini wanyweye kubera we, iyo ntamubwira ngo kiriya kintu ni ikinyamaswa. Ese ibinini nawe, si ibinini ko nari mbikwibwiriye njye nawe tubiziranyeho? Eh, tubiziranyeho. None unanywa ibinini byitwa niba Ariko umenye ko n'uriya mukobwa yari kubimenya. Yari kubimenya gute se ko yaba akigera mu rugo? Umva, nagiye kumva numva ngo akinjira ngo ufite cinquante, cinquante, nyitekereza 51,000, nise uyu mukobwa wanyohereje ni indaya cyangwa? Ahita ambwira ngo sitora anyohereje umuntu w'umukiriya wa Nyine banza wumva. Ariko wumvaga nazana umwate wanjye nkawuzana ntabanje kujya kuwukuba ku rusyo? Kandi narakubwiye ngo ukunda guhinga, jya ugabanya, jya ugabanya, tugiye mu basirimu. None se nari kuza ntashyize aka karungo nkaba ngaragara gute? Ko noneho nari kuba, noneho kugira ngo ubyumve, nari kuba ndi igitera mu bindi. Cyakoze bebe, ntakubeshye, burakeye. Ndi umudamu mwiza, fata tapeyisi, ndabatwara noneho ndumva. Ariko mba nkubwira ahantu tugiye kujya, kubera ko harimo akantu k'agafaranga, wihangane mu bintu byose uza kuvuga ushyiremo ko umugabo agoza ku nkeke, ak'inyuma, ak'imbere, ako hasi, ako hejuru, noneho imigeri. Imigeri. Uvuga rimwe taku uhite. No kugira ngo wumve ukuntu njye ntekereza. Ariko urabona iki kintu nikoreye ari ikidegede wowe. Iki bacyita umutwe, ni umutwe, ndatekereza njye utazandiba gutya. None unabivuga urinde njyewe umva. None kuriraho. Ndamureka. Njye sindira, none ndabira kugira ngo ubyemere. Warumva ku muri karitsiye ukuntu arira mama iwe, njye ndabira. Tuba turi mu nama y'abagore, ariko umva nkubwire, umugabo wanjye Pascal ndaza kumutanga, ndajya ndira inkonda zimanuke, mvuge ibi nankorera, ndateka akabiciramo, umwana yaza akabikubita byose, urumva ndamurega ku buryo byibuze make bari bumve ni 2 miliyoni. Umugabo wawe amwita Pascal? Ya. Okay. Uyu nuwo ndi bushake, uwanjye sindamugira. Noneho uwanjye, ariko ngera bimenya tugezeyo, fata inzira ujya kunyereka ahantu hanumiye. Tugende. Niwo Twagiye. uranyobora. Ihute bébé, twagiye. Twagiye. Mama kama nawe ko ndaba ntonekara wa mama. Namubwiye ko uri umukiriya, ndamubwira ngo muvugane muntumvikane, sibyo? Ariko amenye ko ari bukiriho akantu, urumva nawe nk'umuvandimwe ntabwo yari kuguca makeya. Sawa. Ariko ntacyo, reka nkwereke, njye namukubwira. None se byarabaye se? Bibasaba ahubwo. Okay, namukubwirira mugasubukura. Aha, ahubwo kuri make. Ibinini nari nanyweye nanamubariye karibuze, ngewe nawe tugahita tujya mu cyo bita ngo marathon Tour du Rwanda kuri sprint. Urama. Inde? Wowe urama mu mwanya we. Se wumve. Utangiye gusa. Ndaguhindukiza. Utangiye We. itonde, itonde. Ndaguhindukiza. Utangiye gusa, ngiye nguha iki? Tubyihorere, mva ahubwo gahunda. Ariko wa mugani si we wampamagarira? Reba mwana, utumye turwana none dore amasaha arananenze, wa gicucu. Ni ibiki se ubundi tugiyemo? Nese ni ngombwa ngo mbikubwirire aha ngaha? Ko pere nakubwiye ngo twebwe tugereyo nta hantu turi bubone amafaranga, ariko amafaranga tukiyabona ndagukuraho yuko wambabaje. Hanyuma se nanjye ninkukuraho ko nakwihanganiye? Noneho reka ngende ngende mbona unyeteye. Oya. Mama kama nayo rero witonda ahangaha, utaza kuzana ibintu by'amagambo menshi. Ariko rero mama bizuru, nawe ukajya unakabye. Abayobozi nako abo bantu twaje kureba nta nubwo bari bahagera. Kuba bataraza, ariko wibuke ko ahangaha turi ni mu nama, niho bigiye kubera byose. Humura, apfa kuba. Mwiriwe. Mwiriwe neza abayobozi. Mwiriwe muyobozi. Mwakoze kwagirira ku gihe. Ndizera itangazo twatanze mwararyumvishe neza, gahunda zigiye kugenda neza. Ko mwaje mwenyine se, abandi baba bari hehe? Twebwe twakoze nyine nk'imbangukiragutabara. Numvaga ndi bubasobanurire hamwe mwese ukuntu umushinga wacu uteye, ariko ubwo mu gihe dutegereje abandi ko baza, ngiye kuba mbasobanurira. Tubone twumvikane aya mafaranga tugiye kureba, ahubwo se wabizi ko turi buyabone? Kandi ngiye nkubwira nti nayabariye, namaze no kwikopesha. Njye nababwiye nti tayari umufuka w'umuceri mu rugo, ubuto mu rugo, gaze mu rugo, ubu ngubu n'amateraniro no kwihindura nka iya yindi zawo zandaya ujya unyohereza. Umva nyina, ujya tugende turaca hano. Ndayagukuraho. Urankuraho gute se? Nanjye narakwihanganiye reka. Cara noneho ndebe kuri buhamenye. Ujya tugende. None ucanga njye nce hariya. Mwana, reka kundushya mwana. Stone Basi tugende, ngenda ndaguhaho 2 ndabiguha. Uzi gute ko bari burenze 2 se ubundi? None se bame 2 mite nkwana 2? Hanyuma se nkaba naje gukora iki? Rega gatuza, none ndagira ngo nkubwire nti wowe rero wagicucu. Mwana. Uriya mukobwa watumye atama. Indaya mbaya. Urama mu cyimbo cyo wanjye geraho, ndayakuraho, ndayakuraho. Ndaguha 2. Ndayakuraho ayo nshaka. Tugende ntacyo, ubundi urakura amafaranga utarabona. Byaba ari nabyo byiza, kuko burumva nkatwe tuba twazindutse, tuba tugira ngo twerekane ko turi sérieux, dukunda kumva abayobozi. Urumva nk'abo batinze, simbizi ibintu baba batinzemo twebwe. Okay, nubwo twahisemo abagore, turabizi ko abagore mukunda gutesha umutwe, ariko nta kibazo, turabasobanurira. Uyu mushinga wacu rero ukuntu uteye, tujya kuwigaho twarebye ku mpande zombi, tureba ku ruhande rw'abagabo, tureba no ku ruhande rw'abagore. Turavuga ati aba bantu bombi tubahaye amafaranga bayakoresha kimwe? Tuza gusanga abagabo tuyabahaye bashobora kuba bageza mu rugo makeya kuko twabahaye, ariko umugore Muyobo, ni ukuri bivuze uranyibutsa, nibyo. Abagabo, uwanjye we none Pascal ataha yasinze, umwana nyaka Pampex sinyibone, nta kintu na kimwe cyakiri mu rugo, ahubwo ndabimubwira akankubita Kivuna none uwanjye nerekana ko nuhari agatayanywe agahita agakubita ishoti muyobozi. Mutagira Udufaranga. ikibazo, ibyo bibazo byose turaza kubikemura, nkibasobanurira ukuntu biteye. Ariko twaje gusanga abagore mwebwe ukuntu mukoresha amafaranga bitandukanye n'abagabo. Nk'uko nabibabwiraga, abadamu muri ishingiro ry'umuryango, muri n'abamutima w'urugo. Ese ugira ngo si ibyo nakubwiraga? Njye ntabivuze, ahubwo wifata agatebe vuba vuba. Ubundi ugira ngo umuntu atagiye agendera ku gihe se hari ikintu azageraho mu buzima? Nta n'impamvu yo gukererwa. Naho ubundi se muyobozi, twanagusuhuje. Ni ugira ngo tutanakugoye se, ugira ngo nturi bubisubiremo? Yasubiramo agatangira, nizere ko tutanakererewe. Aho twakererewe. Mwa bagabo muje gukora icyanga. Ese nimwatanze itangazo koko? None se itangazo mwarisomye neza? Mubwira ahahera, mubwira ahahera. Ibihera biranditse ngo kuza kwanyu ni inkunga ikomeye. Ibyo ni byo mwabashije gusoma mu itangazo ryose. Ariko itangazo ryavugaga ngo abashakanye ba mutima w'urugo yego muze kwitabira iyo nama, noneho kuza kwanyu ni inkunga ikomeye cyane. Noneho dutumije ba mutima w'urugo hakaza abatware b'urugo, mubyumva mute mwebwe? Harya itandukanye. Tandukanya mutima w'urugo n'umutware w'umuryango. Ese umutima ntabwo ari ubutunzi urugo? Umutima w'urugo ni umudamu, umutware w'umuryango ni umugabo. Kandi nta mutima w'urugo ugira ubwanwa bumeze gutya. Tutwe no kugorana n'ubundi ni ukuvuga ngo urabizi ko umugore n'umugabo aba ari umuntu. Yego. Ibi butumwa mwanuma kuri madamu ntabwo umugezaho, siko bimeze? Ni cyane. Yego nabugutuka nabumuha. Nabo bato mukamugezaho. Ariko twatumiye abadamu mw'iyi nama kuko nibo yarebaga. Muyobozi. Nako muyobozi bitwicira inama niba nibasohoke. None se ufite umudamu wapfuye muyobozi? Mwasohotse kumwe gutwicira inama mwabahungu. Okay, mwihangane. Umva mwabagabo, mugende mutumira abadamu banyu baza aha ngaha. Kandi mu itangazo twabahaye twababwiye ngo uko abana mufite bangana niko turi bugende tubafasha. Ese kumuwange kare mu ntara. Uyu uramubwira ze rero, mubwira atege yihuse banguke kuza kumuhagara ntabwo byemewe. Wanjye kakora mu bitaro. Sohotse mwabagabo. Uduhaye ubutumwa bwe byatunanira kubugezayo koko? Ni gute ngo ubutumwa bw'abadamu ari bo bugenewe? Umushinga wacu urareba abadamu gusa, nta bagabo barimo. Bivuze ngo nta kintu dufasha ubu. Nta na kimwe mutari mugende mubwira abadamu banyu baze hano. Umuntu uzi yuko adafite umudamu we rwose akureho. Abangabo n'abagabo barimo abantu batazi ba mutima b'urugo kari abadamu. Musubwo mu mugore mu mwiyumvire muri mwasohotse muri kutwicira inama kandi muri kudukerereza. Igihe kirahenda. Iki gihe bwasujya muyobozi ratwikomeza. Harya ubundi nibagiye no kwabaza bakwita nde wowe? Muyobozi giye banyita mama Bizu wa Bizu. Wowe hakurya? Je muyobozi ni mutima w'urugo mama Kamanayo. Okay. Mwumve rero ingingo nyamukuru zatumye tubahamagaza aha ngaha. Ariko Patrick ngo wagiye ukura mani. Ese ubundi ndi umwana njyewe? Hanyuma se biriya bintu ubunjyanyemo ni ibiki? Ese ubibonye ko ari umushinga wunguka? Amafaranga wambwiraga barayaduhaye? Ntabwo nyine bayaduhaye ariko bari bagiye kuyaduha. Tuzize akantu gatoya konyine. Akantu gatoya ikintu kinini. Ariko wagiye utekereza iyo ujya hano bakakwaka umugore nawe ufite wasubiza iki? Ese kangaho ujya gukoresha ubwiherero bw'abandi nawe bwawe ugira? Wowe ibintu byose ujya utekereza kabiri mwana. Ujya utekereza kabiri. Buriya watekereje kangahe? Wenda njye kabiri kari karenze. Oya nta na kabiri karimo. Watekereje 0.5. Bo ntabwo turi kuburana aha ngaha. Si njye wakoheje ngo ureke gushaka umugore. Iyo ufite umugore ubu ngubu aka kanya ari amafaranga uyabonye. Hanyuma se? Hanyuma amaherezo nyine. Wowe n'umugabo wawe bone nka famille ni 50,000. Umugabo utavuze imyumba wangirika gusa. Komeza natamuyobozi. Ubwo rero bitewe n'ukuntu twaje gusanga abana kubarera bigoranye, umwana umwe ni 50,000. 50? 50. Ko mfite bane. Ubwo niba ufite abana bane ni 250,000, 200,000 by'abana n'50,000 byawe n'umugabo. Bikaba 250. Wowe hirya ufite bangahe? Mama Kamanayo mfite batatu n'undi nwite. Amaherezo ari amafaranga twayabariye. Njye nakubwiye ngo nikopesheje namaze gushyira za gaze mu nzu, namaze guhindura matera na toilette nayisenye. Ubu ngubu nabwiye ngo bashyiremo toilette y'amataje. Kandi twagiye mbikubwira. Nakubwiye ngo ubundi urabizi ko ari uyaduhe. Wagira ngo nari mbizi. Ni ukuvuga ngo kuba tudatunze abagore bitumye tutabona amafaranga. Ariko genda Patine uratekereza. Ntumbwire ko ikintu utekereje aricyo ndi gutekereza. Ntabwo ubwenge bwawe bwangana nk'ubwanjye. Uko biri kose ntekereje ikintu kizima. Nanjye nuko. Nawe ni kizima? Nanjye ni kizima. Ni kizima? Kizima. Ubwo rero tubihuze. Ahubwo none ntumbwire ko ibintu ntekereje ari bitekereje. Nanjye nibyo ndi gutekereza. Pasitone. Nubwo wakutse amenyo ufite ubwenge wawe. Uwo twite ntabwo tumubara kuko ntabwo turamubona. Umuyobozi ni cyo mutwite ntabwo ari umwite. Ubwo uwo mwana nawe tuzamubara yasohotse kuko ubwo urabyumva neza kubera ukurera abana, amata, pamperisi zabo, kwishyura ishuri, kubagaburira, urumva niyo mpamvu twageneye umwana 50,000. Njye w'umudamu uri kubisenda guhomba. Waretse kubuza twishi wakatama sinakubujije. Umva serata muyobozi. Njye kuzana igikapu nyatwaramo ni ivarisi ko amafaranga ari menshi cyane. Oya, Arafunze muri envelope, turohereza envelope afunzemo. Ndacyura. Mutagira ikibazo rwose, amafaranga yanyu murayacyura. Ariko ikibazo gihari rero kiragira kiti: abo bana bane koko urabafite? Mama bizuru, none se abanjye sinababyaye? Ndabafite. Vuga ko ufite abo wadopse, abo wadopse baba mu rugo iwe. Twabibonye ko dutekereza kimwe. Cyakoze ikintu nkunze shu tapeyisi agasombe. Cyakora Imana izi kurema pe. Narakubwiye nti kuba muri iyi Kigali ni ugushiririza ubwonko, bebe. Gutekereza nk'ikivejuru. Ibyo kuzana ngo ubwenge bwinshi utari burye usunda. Warya. Unirya mwa. Umva. Byaba na ngombwa. Ukajya unabahuhiraho. Umva shu, noneho ukanicara ku kigabo. Cyane. Ukakibwira ngo Ni ikigoryi. "Mwah!" Cyane. Icyo nkubwira cyangaha, uracyandimo aya mafaranga. Rwose witangira kuzana ibyo bintu. Ngo iki? Amafaranga nyakurimo tutarayabona. Twumvikane. Icya mbere ni ukuba ufite abana, kuko umwana wese ni inkundi, waba waramubyaye cyangwa se ari uwurera. Kizima apfa kuba ari umwana, bizwi n'amategeko ko ari uwawe, nta kindi twabirenzaho kw'icyo. None se turabona ryari amafaranga? Mureke dutegereze n'abandi badamu, kuko nababwiye ngo babanze baze dukore inama yagutse. Umuyobozi, bajya bavuga ngo ntabwo twategereza abo bagiye mu bintu by'ubutiku muri karitsiye. Reka twebwe dufate amafaranga dukomeze tujye kurera abana. Oya, mugabanye, dore ko abagore mukunda amafaranga. Namwe mutegereze abandi bagenzi banyu baje. Dufite inshingano mu rugo, wamubwiye ko Bibaze noneho yewe. Ariko se mwatuje? Ntabwo bazi, mbwiza ukuri, abantu twazindutse murashyiraho n'agahimbazamusyi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uwaje mbere n'uwaje nyuma bose bazahuza bagabane. Ni akantu ko kumwanga, n'akantu k'ubuvandarateri gateye imiyaga. Ah, turaza kubazanira amazi munywe, mutagira ikibazo. Tumara kuyabona ndakugenera. Urangenera gute se tutaramenya ayo bari buduhe? Sitone, kamanze nkubwire, ibintu by'ubudamu nabishyira ku ruhande, nkabanza nkanakwesura ahangaha. Gabanya Nkanakwibutsa we. Nyine banza wumva ako se ugiye kongera utica make-up yanjye. Njyewe nahita umva ubwo wongera wahita ubona ngususa. Umva nyine, umva, twebwe nitumara kubona amafaranga, tageti ni ibiceri, turatangira ibyo ngibyo tubicoce, ariko twabonye amafaranga. Aho ni sawa. Noneho kugira ngo batazana kuvuga ngo turi n'abadamu gaciro, turababwira yuko twari turi no muri saro shu. Bari bagiye kudusuka. Kure. Twanga gutinda. Turavuga tuti aho kugira ngo twice gahunda zanyu, twishe izacu. Twishe izacu. Ikindi, akajwi ni unyonyoza. Ahubwo dutangiye tugenda. Uraho pati shusona. Ah, mureke rero mwembaho ibyo mbaha. Ndabona bari abadamu batinze, nako mbaha amafaranga yanyu. Ni Mutahire mujye no kwita ku ngo zanyu. Ku mahano yanjye ahubwo reka nkubwire, cyose bari abadamu ntabwo bashobotse. Tubabwire ngo tugiye ngo mu nama, batangiye kuvuga ngo bagiye ngo muri ya mishinga yabo. Narababwiye ni cyakoze, reka nkubwire, abadamu b'iyi minsi ntabwo bisobanukiwe. Nibamara kwisobanukirwa neza nibwo bazabona icyo leta iri kubateganyiriza. Muretse gato, ni abadamu. Ariko njyewe nibyo nakubwira. Uretse gato. Twari tugiye kwisuka. Twumvikane. Yego muyobozi. Ariko urata biriya byose nari nabivuze, ndaciye muri karitsiye yose, umudugudu wose, nawubwiye ngo muze kuza. Aha mwaceceka mu kanya. Abandi batangira kujya gucuruza. Wakinze uyu mugore aho bigeze nagusura utahe. Wongera kuvuga namuhaye ijambo arasohoka atahe. Urumva neza? Ariko n'abana nuko. Sohoka nawe utahe. Sorry muyobozi, sorry. Mubanze mwumve neza ikibazo cyanjye ndi kubabaza. Mwembi tuziranye hehe? Ese muyobozi, uretse kwijijisha, ntabwo ku murenge muba mufite amalisite y'abaturage batuye muri uwo murenge? Rekora. Ese ntujya utureba n'amarangamuntu se tuyafatira? None Ni se twebwe rero, ni twebwe. Umudamu mukuru uhagarariye akagoroba k'ababyeyi ntabwo umuzi? Njye ntabwo Na ya nshuti ye bagendana. Abadamu yego bagira ubwanwa, ariko umudamu w'ikidobo ubona gutya. None se ibishegabo ntabwo ubizi, muyobozi? None se niba narabakunze nkagutereka? Ukabisiga n'amavuta. Okay, ntacyo, dukomeza inama yacu. Musanze maze gusobanurira aba badamu yuko umugore n'umugabo bemerewe 50,000 bombi. Noneho umubare w'abana bafite, umwana umwe ni 50,000, kubera yuko abana bakenera ibintu byinshi, dépenses nyinshi, kubitaho, kubagaburira, kubambika, yewe no kwishyura amashuri. Ah, uba ufite abana bangahe? Wahereye kuri uriya se? Ariko se baguhereye? Twumvikane. Ufite Muyobozi, abana mfite bangahe? abana batanu. Abana batanu, wowe? Ubu niba afite batanu, njye mfite batandatu. Wiki? None se reka mbanze numve ngo hera hariya, garuka uyu nguyu ibyo avuze uramugenderaho na nisu. Murusha umwana umwe, njye mfite batandatu. Ariko murazi yego, nk'uko tuba tumaze kuvugana igihe. Umva rata mama, ndagira ngo njye nkubwire ngo turava ahangaha, muyobozi mwiza. Nababwiye ngo wongera kuvuga namuhaye ijambo asohoka itahe. Muyobozi mwiza. Nanjye nabimubwiye. Niba ari uko namwe mwadufashije bamwirasa ha, izo mfashanyo ko ari iza leta zo zava mu mwebwe. Ariko ubundi mutima mwabaye mute? Akavuga ko mwajya mukagabana. Muyobozi, reka izi sutwa uduhereze amafaranga twitaye. Ambo, guhera ubu ngubu ibintu birahindutse. Mva mama, utangiye gutukana. Ceceka aho ngaho cyangwa umutumure aho bigeze ntabwo ni ukukwingira. Umunsi wacecetse tukubaho, umuyobozi. Ubundi mu magambo make witwa nde? Njye nitwa mama Musa. Wowe? Njye nitwa mama kuzamuka. Ni kuzamuka. Yego, ukazamuka, ukazamuka ukagera mu bushorishori. Okay, bitewe n'akavuyo numva mufite, dore ukuntu ibintu bigiye kugenda. Ubu ngubu gahunda zirahindutse. Ubu uko mwicaye ahangaha mwese, tugiye kugenda buri umwe wese anyereka iwe n'abana afite kugira ngo mbonereho kubafasha ibyahindutse. Muhaguruke tugende mujye. Ubuse abana banjye ko bagiye muri interineti, ariko namwe muragorana. Niba waragiye no muri interina, uranyereka icyangombwa cy'irangamimerere ryabo. Ariko njye bane bagiye mu kiriyo cya Ibyo ntibindeba, murajya kunyereka abana banyu mbone kubafasha. Bitabaye ibyo, muhaguruke mutahe. Okay, biroroshye. Niba njyewe utemera yuko mama kuzamuka mfite abana batandatu, ngiye guhamagara papa wabo akubwire yuko njye ni mama kuzamuka, mama kumanuka, mama gutambika, mama hirya no hino, mama hepfo iriya. Iki? Abana bawe se barabyaye ku buryo ufite imyaka ingana ubundi? Njye mfite imyaka 63. Ku buryo ufite abana babyaye mama kuzamuka, mama kumanuka, mama gutambika, mama Utibagirwa na papa wawe wita ngo rond-point, nanjye bakanyita feruje. Ni ikigoryi. Umva rero, tworoshye ibibazo. Murajya kunyereka abana banyu cyangwa se mbahereze 50,000 mutahe. Kuzamuka ni muri interineti. Ntarangamimerere afite? Ararifite, ariko naryo ririho bita ku murenge. Ese manani, wa mugore ko numva uritesha mutwe, umugabo wawe ntiwamunaniye? Si ubundi wababajije na ba mama? Okay, muhaguruke tugende cyangwa ubyihorere. Ariko muyobozi, muyobozi. Munkurikire tugende. Tambuka, kuki mwamuje kutuvange? Ntabwo bajya kuduhereza amafaranga yacu. Cucu, wenda nakuzi mwembi kabazi mva wa mbere. Byarereye kabisa. Ariko maze tukagenda cyangwa bakomeza? Turi kuza, turi kuza. Amarompuwe ibintu, dore iwanjye ni ahangaha rero. Bakangakingura twinjire rero. Si ubu ngubu koko ni inyingura koko, mana yanjye, ubu se zamarimo ko yasize ahafunze? None ubu ngo tubigenze gute? Mbo reka ngende ndebe ukuntu nahafungura, sibyo mana yanjye? Igipangu cyanjye se ko gifunze? Umva, cyendaga no kugwa kubera imfunguzo baba bashyizemo, bagikatiyemo cyose ngo me. Ako se reka- Wari waritse imitwe yawe, warize ugafunga igipangu. Mumbabarire muceceke twumvikane. Ariko si wa mugore ko ndewe ufite inzu nziza, ukaba ufite n'igipangu gisa neza, ubu burungu bw'amafaranga urabushaka iki koko? Iki gipangu ubona ku gipangu cyanjye ntabwo ari icyanjye. Iki gipangu ni icy'umuturanyi yaciye ahangaha abona harangaye, ahita akinyihera, arambwira ngo nimba nshyize ahangaha niyubaka igipangu azaza agitware. Kandi Ubu nanjye uraje. ndabyibuka. Yego, urabyibuka nawe. Ndabyibuka. Abo bafatanyije icyaha bombi. Ariko se dufatanyije icyaha twishyura Okay, ubu? namwitonze gato tubanze twumvikane. None se wa mugabo, ni uko wa mudamu we, nyumva neza. Uburaje umbwira mu kanya ngo ino nzu ngo ntabwo ari iyawe. Iyi nzu ni iyanjye, ariko amabati si ayanjye. Aya mabati ntakingure tugira ibyo tujya. Reka nkubwire, nkubwize ukuri, sibyo? Urekana n'abari abadamu bandi. Uretse gato. Noneho wowe, kubera ko iwawe hakinze, Yego. reka duhere ku bandi, wowe turaza kuhagaruka nyuma. Nigorata, niyo mpamvu ngukunda. Kira hano shu. Ariko mwakomeje kungora, mujye imbere tugende. Tugende. Mujye imbere tugende. Inzu zanyu tugiye kugenda tuzirebe, abadakoropa tubabone, abafite icyo bita umwanda munsi y'igitanda tubabone. Zino njiji z'ibigoryi. Ubwo muyobozi, nanjye iwanjye ni ahangaha. Cyakoze icyo amafaranga urayakwiriye pe. Ndayakwiye, ushatse wampaye abandi bana nka batandatu kuko ndakennye bimwe bigaragara. Kimwe bimwe bigaragara, ngakingura twinjire. Ntanakingura yo muyobo, mbabare kugutungura, nako ndatunguwe ubwanjye rwose. Ubu mugabo batwaye urufunguzo akagaruka abana babyutse kugira ngo abakingurire. Ariko se wa mugore we, reka nibaze ko umugabo aba yatwaye urufunguzo, iyi serire ifite urufunguzo rumwe? Oya, ni ukuvuga ngo kubera abajura bateye inaha ndetse n'abantu bari kwiba abana, abana dusigaye tubakingirana tukabakingurira twese twaje. Ubu se umunsi mwasanze bahiye muzabwira ikirere? Ntabwo basha gute mu nzu dufite kizimyamwoto? Okay, ngashaka uko twinjira rero. Waretse umudamu w'ikizungu nuko yambaye amagutiya gusa. Ariko mada, ureke kumenyera, ureke kumenyera. Uba ntutumenyere wa kagore. Mwanjajwe mu mwececeka aho ngaho. Ikigaragara cy'abagabo banyu baragowe, iyo tuza kubimenya tukaba aribo duha amafaranga. Turabizi ko bagowe, komeza nawe. Ariko muyobo, ngewe mfite igitekerezo. Ku Umugabo wanjye yaba adahari, ariko ababa ngaba barahari. Twagiye tugasura ingo zabo, yamara kuza tukagaruka iwacu na mugenzi wanjye. Okay, munyumve neza, kuko umugani igitekerezo utanze ni kizima. Ni icy'abadamu. Twagiye, mujye kunyereka iwanyu namwe. Muyobo, ariko wajya ugira ubwenge, bazajya bakubwira ngo tujye guhera mu ngo z'abana twahereye mu zabo. Tuze ngo ikingangazwa gucishwa Nagiza ntabwo kubibona. Ucishwa ngaha tugende. Niyo usigaye, reka ndikubwira, abo badamu nitesha mutwe. Okay, dore iwanjye ngaha hariya, nanjye twahageze. Nyine tugende tugereyo. Oya, ntabwo twirirwa tugereyo, tujya kumara yikize. None se ubu urabona bigende bite wowe? Navuye mu rugo ndwanye n'umugabo, none wagira ngo ngende ankubitireho nanone. Oya, reka tugende tuhite dukemura wese zo wakadamu we. Ariko twagenda tugakemura n'icyo kibazo. Munyumve neza, ariko mwumvishe ikibazo uyu mugore afite we kirihere kirenze n'ibyo ari byose. Wazamutse ubita abasazi y'ingegera, ahubwo si we musazi buriya. Banza unyumve. Muyobozi, ntukajye ufata abantu b'amadebe. Uyu mudamu ni ingenzi yindi, sinzi ahantu Winjijisha abana turababona gute rero niba udashaka ko tujya iwawe? Ndajya kureba abana gute kandi umugabo yanyirukanye? Naba telefone kuri WhatsApp, ariko se guhereye kuri umwita, se nguyu mu nda, se nguyu mwana, se n'ufite wamwanditse. Aho bigeze rero, ndabona ndi buze kubata mu nzira nkigendera. Umva neza, igihe cyo nshaka n'abana kubabona, ibindi mbwira ukaba ubyihoreye. Byaba utwite nawe udatwite, simbishaka. Okay muyobozi, reka tubyoroshye. Njyewe umugabo wanjye ndamukohereza, ndabakunda kwereka abantu kuri telefoni, tubanze duhere iwabo w'uyu mugore wundi. Twahereye iwawe, izi mbambare z'abagore, dukomeze kwanza. Banza unyumve neza, uranyereka abana kuri telefone, babaye ari abamukuru we cyangwa murumuna wawe, nabibwirwa n'iki? Abana nwite, uwa mbere ari mwanza, murebe noneho. Mumva nkubwire, mama murebe, mama kama nawe nyumva neza. Genda werekane abana bawe, muragira iwanjye twabonye abana bawe. Mama bizuru wa bizutu. Cyakoze kereka banza Cyangwa babwire. ukaba Mureke banze babwire. Uzi ko njye nari nzi ko bo ari inshuti? Ntabwo inshuti, ntabwo. Umva neza wa mugore we. N'abagabo mwe, nitwe abadamu baziranye abandi, n'abagabo mwe muzimu, n'abagore mwe muzimu aho ngaho. Nyumva neza aratahuka, nizere ko utagiye kumera nk'aba badamu bandi. Ntanze duhere kwa mama kama nayo. Hanyuma birarangira bite? Turanze natwe duhere iwawe. Duhere iwawe. Duhere kwa mama bizuru. Bizutu niko. Natwe tugenda igihe babera, uradufasha ku neza. Akumiro Zamuka tujyeyo, tujyeyo. Muze tugende, nta kundi. Tujyeyo. Gusa ukaza kumera nk'aba badamu bandi, asubira imwe mu ruduki. Ndi kumubwira, ni ndi kubereka iwanjye ko hariyo n'indi ryamye ruriya rugo ugomba kubaho neza. Reka tuze ratane kumugira inama, abadamu aba yagomba Kubaraniza wanjye cucu cucu, mbese wowe uri gushaka kunteza umuyobozi, icyo mubwira cyo wibara nagututira ndi kukuri. Ariko mwagiye muze abagore. Baje madamu nawe wakicucu, ntabwo bibaho. Ushaka kumbwira ko inzu yanjye yagiye he yose bayirimbuye koko? Pepepepepepe, muyobo, ni ahangaha nari ntuye, ni ukuri. Abana banjye, abana banjye. Ntabwo mbyumva, amagambo abiri nabwiye umugabo wanjye Pascal, ntabwo yabakoze ibi byose. Uvuze ngo iki? Ntabwo bibaho. Oya, subiramo ukuntu uri kuvuga, ijwi uri kuvuga risubiremo. Ntabwo amagambo abiri nabwiye Pascal, ntabwo yakora ibi byo. Inzu yanjye yayishyize he? Ariko mwa bagore muzi n'ikindi, mwa muzi n'ikindi, ngewe akavuyo kanyu n'amatiku yanyu ndabihaza. Ubu ngubu ndanigendeye, musigare mwirwanaho, mutekereze neza ukuntu mugomba kuzana abana banyu nkababona. Ntabwo ugiye, none se uragiye? Mwabigabo mwe, ni gute witura ukazana ubwanwa bungana nk'ubwa sacyanwa, wowe ukavuga urujwi rumeze nk'urw'abatinganyi? Po mwambesha umwe z'ibigore, njye nizigutya nzikuyemo, muri amahembe.